Ushobora kuba nawe ujya wumva bavuga bati amukuyeho umwami yakuye busyete, maze nawe bikagushobera ukibaza icyo bishatse kuvuga, muri make bikakubera inshoberamahanga. Ubundi uyu busyete yari muntu ki? Uyu mwami wamukuye aho hantu se, aho hantu yamukuye ni he? Ikaze mu kiganiro, ngende Mareshali Yves de Senior, cyangwa gusa no gukanda subscribe, tukajya tubana mu biganiro byose turajya dutambutse. Ikaze. Icya mbere wamenya, iyi ni insigamigani aho batora bagira bati amukuye aho umwami yakuye busyete. Iyi nsigamugani yagaragaye mu 1700 ku ngoma y'umwami Cyilima Rujugira. Uyu Cyilima Rujugira yimye ingoma asimbuye se Yuhi Mazimpaka nyuma y'ingorane nyinshi yaciyemo ziturutse kuri se wari umwami udasanzwe. Umwami Yuhi Mazimpaka niwe mwami mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba byiza cyangwa ibibi. Dore nawe niwe mwami uburanga buhebuje kandi nawe mwami w'umuhimbyi w'ibisigo, yewe yaranzwe n'ifuhe ry'abagore rikabije. Ariko igitangaje kandi gihebuje muri byose mu bibi, niwe mwami wenyine warwaye indwara y'amakaburo. Amakaburo ngo yari iki? Wamenya se ko byari ibisazi byafataga abantu bakomeye? Muri make yari yarasaze mu by'ukuri, ariko ibyo bisazi ngo ntabwo byahoragaho, ahubwo byageraga igihe bikajagura. Akaya mvugo y'ubu nibyo byatumye yica abantu benshi, kuko cyaraziraga ko baboha umwami nk'uko baboha abandi basazi bose. Umuntu rero wazaga kumureba agakubitana n'uko amakaburo ye yahagurutse, yameraga nk'ukubiswe n'inkuba akamwibasira cyangwa akamutanga agapfa. Ibyo nibyo byatumye abatwari benshi bahunga igihugu, barimo n'umuhungu we Rujugira wari wararazwe ingoma. Intandaro yabaye ko muri iyo minsi Rujugira yatirimukiye mu rugo rwa se Mazimpaka nyine, maze asohotse imfizi ya Mazimpaka yarubagamo ihagarara mu ruhamo rw'umuryango imubuza kugenda, maze Rujugira baka icumu arayitera kugira ngo imubise agende, hato Mazimpaka atamusanga aho akamugira nk'uw'ejo. Uw'ejo yavugaga yari umuvandimwe we Musigwa warashwe na se Mazimpaka akacyagisiga Saruhara rwa Nkomokomo warashwe na Ngarami y'umusaya, inkuru igasakara ibwami. Uyu Musigwa nawe yahasize ubuzima arashwe na se Mazimpaka agira ngo ni umujura uje kumwiba mu ijoro. Nibwo Mazimpaka yakuriyeho igisigo maze akita Singikunda ukundi, maze agira ati nkunda ibyo nkunze ntibinkundire, aho kunkunda birankuka bikajya ikamagoma gukungika iyo kure. Gukunda ihita gukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Rujugira amaze gukora amahano yo kwica imfizi ya se, yaratashye ajya kubwira umugore we akunda cyane Kalira ibyago agize, amubwira ko ibyiza ari uko bacika bagahunga, maze bahungira mu Gisaka kwa Kimenyi. Kimenyi nawe abakirana yombi maze abatuza i Gahurire, ndetse Kimenyi ahita anamushyingira umukobwa witwa Rwesero wari uwa murumuna we Muhoza. Uyu Rwesero niwe waje kuba nyina wa Kigeli Ndabarasa, nawe wayoboye igihugu cy'u Rwanda mu myaka ya kera. Gusa haciyeho iminsi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma, maze atumaho Rujugira ngo atahuke aze amuzungure, maze Rujugira yanga kubyemera kuko yakekaga ko se amureshyareshya kugira ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musirwa umuvandimwe we. Amaze kubyanga, i Rwanda hateranye inama y'igitaraganya yo kwiga ku buryo bazazana Rujugira mu Rwanda, maze bapanga uko bazajya kwiba umugore we Kalira. Bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho, azatuma ku mugabo we amwizeza akunda agaruke. Baragenda bazana Kalira n'abana be rwihishwa, Rujugira atabizi. Bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho, bamujyana ku Kivumu cya Mpushi. Nuko Mazimpaka amaze gutanga murumuna we Muteyi n'abiru bimika umuhungu we Rwaka. Ariko uyu Rwaka byabaye nk'ibumirakumira, ariko ko ntabwo yatinze ku buyobozi cyangwa se ku gutwara igihugu, kuko yahise ahuma amaso na nyina Rukoni ahita arasara, bituma avuga ko ari ingoma ibarashe, bitewe n'uko Rwaka yayimye atarayirazwe na se. Noneho batuma kuri Rujugira, amusobanurira uko ibintu bimeze, maze arahunguka, baramwimika, yitwa Cyilima. Niwe nyiri ibisigazwa by'umubiri biri mu nzu y'indangamateka y'Ubutare. Ariko reka tugaruke inyuma gato. Mbere y'uko bamwimika, barabanje barabanywesha cyangwa se kuroga umugore we Karera by'ubwiru, kuko yari yaracikanye n'umugabo we. Mbere mu Rwanda, iyo baga waracikanye n'umugore, byabaga ari ikizira ko mugarukana, wamutagayo ukagaruka. Iyo wabaga waracikanye imbwa, warayicaga maze ukagarukana utayigaruye, kuko ngo umugore yabaga ari uw'ibwami, imbwa ikaba ishumi ry'ibwami. Uwabaga yabicikanye rero nyuma agacikuka, umugore yamutaga iyo ngiyo, imbwa akayica, akabona kugaruka mu Rwanda. Karera bamaze kumwivugana rero, kumwica muri make, umugabo we amaze kwima ingoma y'u Rwanda, baza aho abana be ndetse n'umugore we bari, bamwerura ko yapfuye, naho abana bakaba bari ku Kivumu cya Mpushi. Arumirwa, arababara cyane. Nibwo avuze ijambo ry'agahinda gakomeye ryahindutse n'umugani mugufi mu Kinyarwanda, agira ati: "Nta byera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Karira." Ubundi umwami yimana ingoma na nyina umubyara. Ubwo Rujugira yahungaga, Mazimpaka yahise atanga nyina Kirongoro ngo bamwice. Ariko kandi umutwa Busyete wagombaga kumwica, aho kugira ngo abikore yagiye kumuhisha mu Bumbogo. Ubwo Rujugira yimaga bazi ko nta nyina agira yapfuye, bituma yimana na nyina wabo witwaga Turira. Icyatumye Busyete adahita yerekana Kirongoro, nyina Rujugiro nyine, ni uko Rujugira yimye ingoma Mazimpaka wari watanze nyina ngo yicwe akiriho mu by'ukuri. Byongeye kandi, naho Mazimpaka atangiye, Rujugira yahise arwanira ingoma n'uwitwa Nama, ku buryo Busyete n'Abiru bamufashije Gukongoro nyina wa Rujugira batari kumwerekana Rujugira ataratsinda Nama. Rujugira rero amaze gutsinda Nama na nyina Gahogoza, Busyete yaboneyeho kujya gutarura nyina wa Rujugira, amumurikira Rujugira. Rujugira aranezerwa cyane, maze agororera Busyete. Busyete arapfurakazwa ibwami, aragororerwa imisozi yose ndetse n'inka, ndetse anamushyingira mushiki we Murangamirwa, ariwe wabaye nyirakuru w'Abasyete bose. Abasyete bakomeje gushyingirana n'abo kwa Rujugira, ku buryo n'umwuzukuru wa Busyete witwa Rugira rwa Semakamba nawe yashyingiwe umwuzukuru wa Rujugira witwa Bajeyi ba Sharangabo. Ndetse n'igihe cyo gutahira kigeze, amugororera Uburera n'Ubugoyi. Bajeyi wa wundi wananiwe iby'urugo, bagakurizaho umugani uvuga ngo yarezwe Bajeyi. Ubwo iby'urugo byamunaniraga, Rujugira yamukuyeyo ashyingira Rugira undi mwuzukuru we witwa Nyamashaza. Maze rero Busyete wahoze ari umutwa w'ibwami ushinzwe kwica abo umwami yatanze, yaje gupfurakazwa uko ibisekuru byakurikiranye, maze ubutwa bwabo buribagirana, baba imfura mu zindi. Gukura umuntu aho umwami yakuye Busyete rero ni ukumutabara, ukamukura ahantu hasuzuguritse maze ukamushyira aho benshi bifuza kuba.